Ujiza kuruwa munu wakua subscribe kwa Suku Media TV unuwa mungu wa banyarugwanda jesikizuwa mipangi choji ni mungu wa umuami wabagore iyo mwambonye gucya mujye mumenya ngo nabazaniye kandi kantu gashyashya cyangwa se wenda mfite ibindi bintu bishyashya nje kuza kubabwira hari ukuntu abantu najyaga mbabwira muri video zanjye zose nkunda gukora nkababwira nti icyo bita umutekano w'u Rwanda kugira ngo uzanagerageze kuhungabanya byo biragoye cyane iyo cyo gihe mba ndimo ndabwira abafite imyumvire mibi abatekereza bose ko bashobora kuba bahungabanya umutekano w'u Rwanda mbabwira ko ibyo ngibyo ari nk'inzozi z'umushonje. Ibi ngibi rero byaje kungwamo na nyakubahwa Perezida wa Repubulika ubwo yavugaga ko umutekano w'u Rwanda ari priority cyangwa se priority. Umutekano nicyo cya mbere na mbere. U Rwanda kuri ubu ngubu rugenderaho cyangwa se wenda rwubakiyeho. Nyuma yaho aza kongera kuvuga ijambo nanakunze cyane aravuga ati abatekereza bose ko umutekano w'u Rwanda bashobora kuwuhungabanya aho ngabo bamenye ko umutekano w'u Rwanda tuwukomeyeho. Uko niko yavuze nsubiyemo ibyo yavuze ndangiriza aho ngaho kugira ngo ntaza kugira icyo nongera cyangwa se wenda icyo ngabanyaho. Buriya kugira ngo ijambo rigire uburemere ari nayo mpamvu mubona Imana yavuze ko Bibiliya ari igitabo kitagomba kugira ijambo na rimwe cyongerwamo cyangwa se wenda ngo rigabanywemo niyo kaba kadomu bireka gutyo kugira ngo ijambo ryose rigire uburemere wirinda kugira ibyo wongera cyangwa ugabanya ugomba kurivuga uko ryavuzwe ari nako nanjye ndibabwiye. Guys, impamvu nongeye kubasubiriramo rino jambo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yavuze ni ukugira ngo nongere nibutse umuntu uwo ari we wese utekereza ko ashobora kuba yahungabanya umutekano w'u Rwanda rwose ibyo ngibyo ni nk'inzozi ni ibintu ushobora kuba warota ariko ukajya ubirota buri munsi ntibizagerweho. Ugomba ngira ngo mbwire babandi baba mu mahanga cyane cyane akenshi nje nkunda gukoresha ijambo ngo interahamwe sinzi ko hari uwabi imvebera cyangwa se wenda akavuga ngo ndarengereye kuko nibo bantu ntekereza ko batekereza ku Rwanda wenda ari nka mundisi bashobora kuza bakaza bakamena mu myanda yose y'ibitekerezo byabo ibyo ngibyo byo ntibiteze no kuzanabo ari nabyo bintu nababwiye guhereje nababwiye mbabwira nti nakunze buri ijambo rya Sankara ubwe wenyine numwe mu bantu bari bahagarara imitwe y'iterabwoba ubwo yenyine yitangiye ubuhamya nta kiziriko yarashyizweho nta gahato ndetse yabivuze abikuye ku muti nta muntu ntanu yasomaga yabivuze wenyine ubwe bimuvuyemo avuga ko bagerageje inshuro nyinshi guhungabanya umutekano ndetse bari banafite wongo ngo ni generali Kayumba Nyamwasa ngo bagerageje byinshi bigera naho Kayumba za kubiba amafaranga bari barapanze ngo kuzagura ngimbunda ngo ibikoresho byo kugira ngo bazatera u Rwanda ariko nta na rimwe byigeze bica mu nzira kandi ngo bafite ngo umujenerali bafite n'izindi ntera hamwe ziraho ngaho zimenyere akazi ko kwica ariko nta na rimwe bigeze bagerageza. Icyo gihe rero niba wenda umwe mu bakuriye imitwe y'iterabwoba yitangiye wenyine ubuhamya bw'ukuntu bagiye bagerageza inshuro nyinshi bikanga kuki wowe ugifite imyumvire twavuga ngo y'ibicucu ndabivuga nk'aho ukajya kumva wa mugani hari abantu barimo baravuga ngo ndimo ndagura inzira abandi ngo mba ncyomotse abandi ngo naraguzwe abandi ngo gute ubwo niba abandi bose bafite imyumvire y'ibicucu hari noneho na nimero nsige mbona kuri WhatsApp nkajya kubona nkabona umuntu anyoherereje ibintu byo kuri YouTube inkuru za YouTube interahamwe zizemera kubi kuko YouTube ni ahantu umuntu ashobora kubyuka mu gitondo w'igicucu agahita akora inkuru akaza akayijugunya aho ngaho agahimba gusa ni ibintu byo kugira ngo bibonere views babone amafaranga ya YouTube ariko ukajya kubona umuntu muzima aragiye abirivinze inkuru ya YouTube ayijugunya aho ngaho.